Ku ikubitiro bamwe mu baturage bo mu murenge wa Kanombe mu karere ka Kicukiro bagejejweho umuceri n'ibishyimbo hagendewe ku mubare w'abagize umuryango aho nk'umuryango ugizwe n'abantu barenga batandatu bahawe ibiro 14 by'ibishyimbo n'ibiro 25 by'umuceri abaturage bakaba berekana ko bishimiye ubufasha kuko ubuzima bwari bwatangiye kubagora kubera kudakora nk'uko bisanzwe kera ko twajyaga n'ubundi avuye mu kiraka ubu ngubu ntago akijyayo ubu turi mu rugo nyine turi kumwe niyo mpamvu mu mubonye abyutse nyine buraya arabyutse nyine biba ari ikibazo ari ikibazo ariko leta y'ubumwe twitayeho nk'ubu muntu ngwe none hamwe ukuri nandwo narimbise je baratwanditse ariko nago nari nzi ko none hamuhita muduha ibyo kurya ariko leta y'ubumwe yise d'ibyo kurya byakire neza cyane rwose leta irakoze nundi zahora idufasha mpaka igihe ibintu bizarangirira kurundi ruhande ariko ari bamwe mu baturage bataragerwaho n'ibi biribwa nkaba twabasanze mu murenge wa Kimisagara cyo kurya ntacyo bitewe nuko ngewe nari nundwe no gufurira abantu umuntu akamamagara kamikiraka none ubu ngubu rero nta ukimpamagara bitewe nuko bose bari mu rugo ntago baguhamagara kandi afite nabo banyeshuri babaga bagiye ku ishuri nkabafasha ubu rero ndishaye kurya rero ni kwa kundi wenda nk'umugira neza tuba twarabanye wenda akaba nk'icekero cy'umuceri ubu rero ejo bundi muri uku kwezi niho nari maze kubona ahantu ngiye kongera gukorera maze kuhabona nabona nta n'icyumweru nari mazeyo urumva ubwo rero urumve ko nta kintu na kimwe mfite aba baturage ni bamwe mu bagize imiryango 169 umujyi wa Kigali uvuga ko maze kubarura bakaba bazagerwaho n'ibi biribwa umuyobozi w'umujyi wa Kigali Pidanse Rubingisa avuga ko abahabwa ibi biribwa ari abasanzwe babona ibyo kurya ari uko bakoze harimo abafundi abayede abakora mu binamba n'abandi kandi ko ari gahunda izakomeza igihe hakiriho iyi gahunda yaguma mu rugo ibyo kurya birahari ku buryo buri muryango urabona ibitunga mu minsi 14 turabibaha ibibatunga iminsi 14 ndetse twanateganyije ku miryango ifite abana batoya kubaha ibindi bibunganira harimo n'amata turateganya ko kuko uko iminsi igenda ishira dushaka kubona abandi bantu wari ufite ubwizigame cyangwa se yari afite ibyimutunga mu nzu bikaba byashira twamaze kubagezaho imirongo ya telefone iri mu turere dutatu tw'umujyi ndetse n'umujyi kugira ngo uwagira ikibazo abe ya kigeza kuba bamufasha ariko n'inzego z'ibanze uko zubatse kugeza kuri wa mutwara sibo nabo bashobore kwegera muturage nananaboneraho gutanga ubutumwa ko umuntu wese ufite umuturanyi abona atacanye imbabura mu gitondo na nimugoroba nawe ubwe yakwihutira kumenyesha inzego zimwegereye ati mugenzi wanjye hano ashaka ko wenda agize ikibazo kugira ngo tumugereho byihuse umuyobozi w'umujyi wa Kigali kandi avuga ko gutanga ibi biribwa bizakorwa mu mucyo aho urubyiruko rwakorera bushake rubitanga rubikora urugo ku rundi kandi bigakorwa hakurikizwa amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 Fiston Felix Abineza i Kigali